Abanyarwanda mubareke, cyane cyane fata ku mavuta. Turabwihadigije vraiment, areke guteranya abastar. Nongeye kubaha ikaze, muri kumwe n'umusore wanyu Rusaku Promoter. Niba uri umukunzi w'umuziki nyarwanda, ugomba kurwana ino Jambo ntambara. Yo kubesha agiye aravugwa n'abana bariya n'abanyarwanda, mubareke, cyane cyane fata ku mavuta. Turabwihadigije vraiment, areke guteranya abastar. Fatakumavuta ni umunyamakuru ukomeye muri showbiz nyarwanda. Ni umwe mu bari kwamaganwa cyane n'Abarundi kubera kugenda akwirakwiza ibihuha n'amakuru y'ibinyoma. Cyane cyane fata ku mavuta. Turabwihadigije vraiment, areke guteranya abastar. Abagabo babiri ngiye kubereka nibo bafashe abakunzi b'umuziki nyarwanda babacamo ibice bibiri: ababa muri Team Bruce Melody na Team The Ben. Ibyo bikaba bishobora kutugeza ku kaga. Niba nawe ukunda iterambere ry'umuziki nyarwanda, gendera kure abavuga ko bari muri Team B cyangwa bari muri Team B, Team The Ben cyangwa Team Bruce Melody, kandi wamaganire kure abafite amakuru y'ibihuha bagambiriye gusebya. Tugomba kuva mu matiku, tugashyira hamwe, tugashyigikira umuziki wacu. Batari bazi irya show, kumbe hari haje abanyarwanda benshi. Twabonye ko huzuye, ariko kumbe hari haje abanyarwanda benshi. Hajya hari imeza, hajya kuri imeza z'ibihumbi 10 10, hari imeza hafi zitatu z'abanyarwanda. Miliyoni 10 10. Z'imiliyoni 10 10 z'abanyarwanda. Uku niko tugomba kujya dushyigikira buri muhanzi uwo ari we wese w'umunyarwanda ugiye kuba inyenyeri y'igihugu, tukava mu matiku, kuko amatiku icyo yatugejejeho turabizi. Dore ko kubera urwango n'ishyari bamwe bashobora kuzica bene wabo babaroze cyangwa babateye icyuma. Fata ku mavuta yari yazanye uburozi bwo kuroga Pamela na The Ben muri icyo gitaramo. Gusa The Ben yajyanye agahinda kuri stage, yajyanye agahinda gakomeye y'ukuntu umugore we cyangwa se nawe yari kuhava atakiri muzima. Dore ko aba basore bombi bakundana urukundo ruri hejuru kurusha urwabo babimyemo urwango bakeka. Abakurikiye ikiganiro nakoze ubushize mwarabibonye. Ibyo nari mfite ibyo kubahereza. Ubu nibwo urugamba rugitangira rwo gusengera umugozi umwe, tugakorera hamwe, tugashyigikira abahanzi bacu, dore ko dufite abahanzi bakomeye kandi bashoboye. Nta mpamvu yo gukomeza twizinga mu matiku n'ubusutwa. We are together now.